Turabashuje mu izina rya Yesu. Iri ni itorero Kanani Revival Temple. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana. Nuko bisanzwe muzi ko turi muri ya minsi y'amasengesho ndetse turimo dusatira umusozo, turi mu matariki yayo ya nyuma. Nkuko mubizi insanganyamatsiko iravuga ngo kwegera amasezerano y'Imana. Rero uyu munsi ntago aricyo cyane ngiye kuganiraho, nubwo nacyo kiri muri Zaburi, ariko nicyo ngiye kuvugaho kiri muri Zaburi. Rero uyu munsi ndifuza ko tuganira ku ijambo ry'Imana, nanone mu minota itari myinshi. Sinkunda gukoresha iminota myinshi, mba nshaka ko dukoresha iminota mikeya tukumva ijambo ry'Imana ariko tutanarambiranye cyane. Rero nkuko mubizi, amazina yanjye nitwa Mutoni Fiona, nkorera umurimo w'Imana muri Kanani Revival Temple. Umushumba wanjye ni Pastor Agaba Fred. Reka rero tuganire ijambo ry'Imana kuko niryo ryatuzinduye. Ndashaka ko tuganira ku ijambo ry'Imana turi busange muri Zaburi ya 37 umurongo ni wa 4. Turasoma imirongo 2 yonyine, ntago ndibuze gutinda cyane nkuko nababwiye. Turasoma imirongo 2 gusa, hanyuma tuganire ijambo ry'Imana. Ndumva nshaka ko tuganira ku ijambo ry'Imana rivuga ngo kugendana n'Imana cyangwa se kuyoborwa n'Imana. Kuyoborwa n'Imana, iyo umuntu akoze gahunda ze zose hatarimo kuyoborwa n'Imana, usanga kenshi na kenshi gahunda zacu zigenda zigira ibibazo bitandukanye. Ugasanga akenshi abarokore dukunda gukoresha ijambo rivuga ngo kubanza kubaza Imana, ugasenga Imana, ukumva icyo Imana ivuga ku migambi yawe, ukumva icyo Imana ivuga ku bucuruzi bwawe, ukumva icyo Imana ivuga ku bana bawe, ukumva icyo Imana ivuga ku buzima bwawe. Rero uyu munsi ndumva nifuje ko tuganira ku ijambo ry'Imana rivuga ngo kugendana n'Imana cyangwa se kuyoborwa n'Imana. Yaba ari kugendana n'Imana, yaba ari kuyoborwa n'Imana, uko umuntu wese ari bushaka kubyita niko turi buze kugendanamo. Rero iyo tuvuze kuyoborwa n'Imana, akenshi na kenshi umuntu iyo uteyoborwa n'Imana uba uri uwigenga, cyangwa se uba wigenga. Yego, reka nkoresha iryo jambo, uba wigenga. Kandi kwigenga kenshi na kenshi usanga niyo umuntu yigenga, dukoresha izina ryitwa ngo ni ikigenge. Ugasanga abantu barakoresha ijambo rivuga ngo uriya muntu ni ikigenge. Ariko se koko nk'umukristo birakwiriye ko uba ikigenge? Nk'umuntu wamenye Imana birakwiriye kuba ikigenge? Nk'umuntu uzi Kristo muri wowe, nk'umuntu uzi Imana, ni byiza. Akenshi tujya twumva nk'abana b'abakobwa cyangwa abahungu bagiye gushaka, umwe yarambagiza undi akamubwira ati reka mbanze mbaze Imana numva icyo Imana bivugaho. N'abashumba bajya babikoresha bakavuga bati reka tubaze Imana. Niba ugiye kwinjira mu bucuruzi, banze ubaze Imana. Niba ugiye kwinjira mu mushinga w'urugo, banze ubaze Imana. Niba ugiye kwinjira umushinga uwo ari wo wose, nagushishikariza kubanza gusenga. Ntabwo mubwiye ngo Imana nita kubwira ngo bikore gutya na gutya ngo bizaba bipfuye, oya. Ahubwo wowe senga Imana, uragize Imana urugendo rwawe, uyibwire icyo ushaka gukora kuva ku cyambere kugeza ku kindi. Urugendo rwawe ruragize Imana. Reka rero dusome ijambo ry'Imana tudatinze. Umurongo wa 4 wavuze ngo kandi wishimire Uwiteka, nawe azaguha iby'umutima wawe usaba. Ikoreze Uwiteka urugendo rwawe rwose, ikoreze Uwiteka urugendo rwawe rwose, abe ari we wiringira, nawe azabisohoza. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Na Bibiliya irabitubwiye ngo ikoreze Uwiteka urugendo rwawe rwose, umubwire ibyo ushaka, umubwire ibyo ukeneye, ngo nawe azabisohoza. Yesu ashimwe cyane. Umurongo wa 4 uratubwiye ngo wenda reka duhere ku murongo wa 3. Aravuga ngo wiringire Uwiteka, ukore ibyiza, guma mu gihugu, ukurikize umurava. None umurongo wa 4 kuvuga ngo kandi wishimire Uwiteka, nawe azaguha iby'umutima wawe usaba. Umurongo wa 5 kuvuga ngo ikoreze Uwiteka urugendo rwawe rwose, abe ari we wiringira, nawe azabisohoza. Amen. Yesu nashimwe cyane. Ikoreze Uwiteka urugendo rwawe rwose, umubwire ibyo wifuza, umusabe ibyo wifuza, nawe azabisohoza. Ndavugana nawe aho uri wenda ushobora kuba ufite umutima uvuga uti ese ko ntekeranya, ariko si ibingibi nabijyamo byaba successful, ariko si ibingibi nabijyamo bigakunda, ariko si ibingibi nabikora nanjye nabishobora. Humura, wabishobora. Uri mu rugendo, ufite Imana mu rugendo rwawe, nta cyabuza imigambi yawe kuba myiza. Wowe icyo ngushishikariza ni ugusenga Imana, ukabana nayo mu rugendo, ugakora ibintu wamaze kubitekerezaho. Niba hari abantu tuza tukinjira mu gakiza kubera ko twabonye abandi babigiyemo, hari igihe bigukundira ukabigumamo neza, ariko hari n'umuntu ukunda
kuza akavuga ati apu reka manze nsenge numva icyo Imana ibivugaho hanyuma ngume muri iyi nzira y'agakiza. Ndashaka kukwemeza neza nkubwira ngo uyu muntu wavuze ati reka nsenge numva icyo Imana ibivugaho, uyu muntu hari amakuru afite. Tumaze iminsi tubona abadamu bamwe bavuga bati ikintu cya mbere burya ni amakuru. Rero amakuru burya nanjye nshyigikira iryo jambo bavuze no muri Danieli harabivuga, burya icya mbere wa mugani ni amakuru. Rero wowe hari ikintu abarokore bajya bagira, umuntu agasenga yajya kumva ijwi, nta n'umuntu muri kumwe, nta muntu wundi ukongoreye, ariko muri wowe ukumva ijwi bitewe n'ikintu wasengeye, bigendanye n'ikintu wahoze utekereza muri wowe, bigendanye n'ikintu umaze iminsi warashyize imbere y'Imana, ukumva ijwi riguhumuriza cyangwa se rikubwira. Muri iyi minsi namaze hari igihe narimo gusenga nicaye, ni agatestimoni gatoya, narasenze mfasha akanya ndasenga bisanzwe nk'uko n'abandi bose babikora. Sinzi ukuntu nagiye kumva numva nk'umuntu amvugiye inyuma arambwiye ngo urashaka ko ngukorera iki. Byarantunguye, numva ameze nk'umuntu unyuzeho, ariko nta n'uwari wari korera ndi mu cyumba ndi jyenyine, nta wundi muntu twe turi kumwe. Urashaka ko ngukorera iki? Iryo ni ijwi ry'Imana. Urashaka ko ngukorera iki? Ako ni akagero gato yanguhaye ku byambayeho. Rero ndashaka kuguhumuriza nkubwira ngo uko byagenda kose uri mu rugendo uri kumwe n'Imana, nta cyakubuza kumva ijwi ry'Imana, nta cyakubuza kubana n'Imana, nta cyabuza imigambi yawe kuba mizima. Ndashaka kukubwira ngo iyo wikoresha wite ku rugendo rwawe rwose nta kinanirana. Iyo witwaje Kristo mu byawe, iyo witwaje imbaraga y'Imana mu mirimo yawe, tujya tubona hari abantu bagira umuco, yabyuka mu gitondo yagera ku kazi akabanza gukinga ofisi ye, agapfukama, akereka Imana umunsi. Ntago mvuze ngo bavuye mu rugo adasenze cyangwa bayahagurutse gusa gutyo, oya, hari n'uba yarabigize ingeso akaza yagera ku kazi agakinga office akicara agasenga. Hari nabo twajyaga tubona wenda badafite ahantu hiherereye kumwe mukorera nko muri sare muri hamwe, akagenda agafungura tuwarete, akinjira muri tuwarete agasenga. Izo ni testimonies z'abantu bagiye batandukanye. Umuntu akakubwira ukuntu agiye herena n'Imana ye, kandi ko kukabona ukuntu bijya bimukorera. Yesu nashimwe cyane. Rero barokore, bantu bazi Imana, bantu mukunda Imana, ndagushishikariza kwikoreza uwite ku rugendo rwawe rwose. Niba ugiye gutangira umushinga runaka, imishinga ni myinshi. Hari imishinga y'ubucuruzi, hari kuba ufite umushinga wo kubaka inzu bisanzwe, hari kuba ufite umushinga wo kubaka urugo bisanzwe. Ndashaka kukubwira uyu wa none mubwira ngo uko byatsa kose, uko byagenda kose, ikoreza uwiteka urugendo rwawe, ikoreza uwiteka imigambi yawe, ikoreza uwiteka ibyo utegura gukora byose. Ndagushishikariza gukora ibintu ariko harimo ukuboko kw'Imana. Ndakwifuriza gukora ibintu harimo ukuboko kw'Imana, kuko iyo hatarimo ukuboko kw'Imana usanga iyo wagiye wenyine uba wagiye wenyine koko. Mose yarasenze aravuga ati ese Mana ni iki kiri butume menya ko turi kumwe? Ariko Imana yagiye imuha ibimenyetso byinshi byerekana ko yari kumwe nayo koko. Kandi n'ubu iyo dusomye Bibiliya turabibona mu Kuva, tubonamo ahantu harehare yagiye agendana n'Imana, tubonamo ku nyanja ukuntu Imana yari iri kumwe nawe, tubona ahantu henshi hatandukanye zisingiye kujya muri ayo mateka ari hano inyuma mu gitabo cyo Kuva, ukuntu Mose yagiye agendana n'Imana. Yari afite ibimenyetso byinshi cyane. Rero nkatwe nk'abarokore, natwe hari urugendo ucamo ukuva rurakugoye, rukagukomerera, ukabona ntabwo bikoroheye, ariko wasubiza amaso inyuma ukabona uri kumwe n'Imana koko. Kandi muri bya bindi bikomeye ntabwo tubona Imana mu byiza gusa, no mu bibi turayibona. Ntabwo tuba twitaye ngo turi mu bibi, ariko waba uri mu bibi wari no mu byiza, icyangombwa ni ukuri kumwe n'Imana. Agatekerezo gatoya kugira ngo nanasoze ngasorezeho, ngo umuntu yagiye agendana n'Imana, ngaraje aribwe ati se Mana koko tuzagendana? Imana yamubwiye ati tuzagendana. Batangira kwinjira ishyamba, ubwo nkavuze mu ncamake ntabwo ngatangiye kose. Baragenda bagera mu ishyamba, ngo Imana iramubwira iti umva tuzajyana aho bikomeye aho byoroshye hose tuzaba turi kumwe. Aragenda atangira urugendo, ahambere barahanyurana, akajya agenda abona Imana bari kumwe, akayibona, akabona igicucu cy'Imana, akabona n'iki. Barakomeza baragenda, uko bagenda bigira imbere baragenda basatira ahantu hari ishyamba. Ishyamba rero barigezemo, wa muntu agiye kubona abona nta gicucu cy'Imana kibona, atangira kugenda abona hari igicucu cye wenyine. Yeba
baba we abona intare, abona inyamaswa zigiye zitandukanye, izi nkazi izoroheje, ubwoba buramwica. Arangije ntabwo yari agisubiye inyuma, arakomeza aragenda yambuka rya shyamba. Ageze hakurya y'ishyamba ajya kubonabona cya gicucu cya kabiri kiragarutse. Aravuga ati ye baba we Mana wanshutse nanjye kuko ndashukika, nkuko cyanditswe nanone kibivuga. Umuntu ngararira avuga ati ariko se Mana ko wanyemeje koko tuzagendana, none koko tugeze aho bikomeye ndakubuze, none se bimeze bite? Imana iramubwira iti burya cya gicucu wabonaga ntabwo cyari icyawe, hahandi hari hakomeye ntabwo wajyaga kuhinyuza, hahandi byari bikomeye ntabwo wajyaga kuhicisha, muri ziriya nyamaswa zasamye ntabwo wajyaga kuhinyuza, twageze hariya ndaguterura ngushyira ku bitugu, cya gicucu wabonaga cyari cyanjye. Haleluya. Rero reka mbabwire bwoko bw'Imana nsoza, iyo tugeze aho bikomeye akenshi na kenshi tugatangira kwitotombera Imana, tukavuga ese Mana kuki uturetse, kuki udutaye, ariko akenshi buryo bigenze bityo ntago iba yakuritse, ahubwo biri kumwe nawe. Nsoreza ahangaha ngira ngo mbabwire ngo mwibuke kwikoreza Uwiteka urugendo rwanyu, mwibuke kwikoreza Uwiteka imigambi yanyu, mwibuke kwikoreza Uwiteka ibyo ari byose. Dore tugiye gutangira amashuri y'abana, ibuka kurambikaho abana bawe ibiganza bagiye gutangira kujya ku ishuri, ibuka kubateranyiriza hamwe musengana Imana mu gitondo cya kare. Niba ugiye kujya ku kazi, niba ugiye kugira umugambi, usinshobora gusohoka mu rugo ngo mfate urugendo, yaba mu ntara, yaba muri Kigali, yaba he, ntavuze ntagiye ngo ninjire mu cyumba cyanyu mbwira Imana uhereza umugisha urugendo rwanjye rw'uyu munsi, ni ingaruka nanone ndongera gushima. Iyo ngiyo niyo ikwiriye kuba imvugo yacu nk'abarokore cyangwa abantu bazi Imana. Twikoreze Uwiteka urugendo rwacu, twikoreze Uwiteka imigambi yacu yose, tubane n'Imana mu rugendo. Kugendana n'Imana cyangwa kuyoborwa n'Imana niryo jambo nari ndimo kuganira namwe. Imana ibaho umugisha. Reka minira ahangaha naho utaha. Canaan Revival Temple TV turabashishikariza kujya mudukurikira. Iyo niyo channel yacu ya Canaan TV Rwanda. Ujya kuri YouTube ukandikaho Canaan TV Rwanda, hakazamo ibiganiro byacu ndetse n'ibindi tuzajya tugenda tubakurikirizaho, yaba ari ijambo ry'Imana, yaba ari ubuhamya bw'abantu batandukanye, yaba ari ibiganiro. Mudukorere subscribe, mudukorere share, mujye muhereza abantu b'Imana ibi tuba twabateguriye kugira ngo bigere ku mpera y'isi hirya no hino. Ubu ni uburyo bworoshye bwo gukorera Imana ubutumwa cyangwa se n'ikindi kintu gishobora kugirira sosiyete yose akamaro kugira ngo kigere kuri benshi mu gihe gitoya. Rero ntago ari twe twiyamamaza, ahubwo turamamaza Yesu wadutumye. Nsoreza ahangaha mbashimira cyane, nsuhuza abakristo ba muri Canaan Revival Temple. Nubwo ibihe bitaradukundira ngo twongere gusubira mu nzu y'Imana, ariko uko biri kose turi kumwe n'Imana muri uru rugendo nk'uko ijambo ryatubwiraga. Umunsi, isaha, igihe nibigera tuzongera dusubire mu nzu y'Imana, twongere turamye duhimbaze, tudakorera umurimo w'Imana online gusa. Rero mukomere mushikame, ntago ndi butinde nk'uko nari mbabwiye. Reka nsoreza ahangaha ariko dusoze dushima Imana yacu. Mana turagushimiye ko wabanye natwe, tugushimiye icyubahiro cyawe, tugushimiye uburinzi bwawe, tugushimiye gukomera kwawe. Uri Imana iriho, uri Imana yahozeho kandi uri Imana izahoraho. Tugushimiye kubw'ijambo ryawe rimanutse Mwami Imana rikajya mu mitima yacu. Reka Mwami Imana rigwe mu butaka bwiza, reka rigwe mu butaka burimo ifumbire. Reka imitima y'ubwoko bwawe yongere Mwami Imana kumva hariho kugendana n'Imana ndetse no kuyoborwa n'Imana. Turagushimira ko ugiye kubikora, ni mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti dusenze kandi twizeye. Amen. Shalom.